Shalom, shalom ubwoko bw'Imana. Tubaha ikaze mwese umwanya wo kumva ijambo ry'Imana. Eka tubanze dusenga hanyuma twumve ijambo ry'Imana. Imana duteganyije kuri umunsi w'umugisha, umunsi udasanzwe. Mana Isaka, Mana Abrahamu, Mana Yakobo, Imana wo kwizerwa, Imana idaheruka, turagushimye kuri Imana yacu. Turagushimye ko wabanye natwe, twatugejeje mwami muri ukwezi kwa cumi, turi bazima tugihumeka guhabwa icyubahiro. Reka imbaraga zozongere zibane natwe Mana. Twiteguye kwakira ubuhanuzi bw'ukwezi kwa cumi. Kumva icyo Uwiteka agiye kuvugana natwe mwami, kandi twiteguye kugushima, twiteguye kuvuga ineza yawe. Urukubane natwe mu izina rya Yesu. Uwari wese uzakira iri jambo cyangwa ubuhanuzi, uzamuremera amashimwe mu kanwa k'Imana. Urakoze ko giye kubana natwe muri byose mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Amen. Tubahikaze mwese abadukurikiranye aho merereye, bari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, bari muri Afurika ku migabane itandukanye y'Iburayi, mwese muhabwa umugisha n'Imana. Muri kumwe na Prophet Robert, tubahikaze. Murabizi neza ko buri kwezi tuba dufite ubuhanuzi buva ku Mana, tuba tuvugana n'Imana, kandi twizeye ko Imana yivuze iranasohoza mu izina rya Yesu. Reka twinjire mu byanditswe hanyuma mubwire ubuhanuzi bw'ukwezi kwa cumi. Turasoma igitabo cya Mose ibiki cyenda, turasoma n'umurongo wa cumi na rimwe. Igitabo cya Amose ibiki cyenda, umurongo wa cumi na rimwe. Aravuze ngo uwo munsi nzegura ihema rya Dawidi ryaguye, nice ibyuho byabyo, kandi nzasana ahasenyutse haryo, nzaryubaka rimere nk'uko ryahoze kera. Haleluya. Ijambo ryavuze ngo uwo munsi nzegura ihema rya Dawidi ryaguye. Hari amahema yacu yaguye, hari ibintu byacu byinshi byaguye, ariko ijambo ryavuze ngo uwo munsi. Turashimana ko bitari uwo munsi, ahubwo uyu munsi ukwezi kwa cumi. Imana ije kwegura ihema ryawe ryaguye. Hari ihema ryawe ryaguye, ariko turashima Imana ko mu mana bwayo ije kwegura ihema ryawe ryaguye n'iki byuho byaryo, kandi nzasana ahasenyutse haryo, nzaryubaka rimere nk'uko ryahoze kera. Turashima Imana rero ko ije gusana ibyacu byagize iki byaguye mu izina rya Yesu Kristo. Hari ibintu bitanu Imana yambwiye ije gukora muri ukwezi kwa cumi. Ikintu cya mbere Imana ije gukora, Imana yambwiye ngo ije kwegura ihema ryawe. Imana ije kwegura ihema ryawe, cyangwa se Imana ije kwegura dosiye yawe. Hari ibintu umaze iminsi usengera usaba Imana ngo Imana yakoze ibi, yankoreye ibi, yanabaye, yanduhuye. Hari igihe Satani ajya afata ubuzima bwacu cyangwa imibereho yacu cyangwa amadosiye yacu akayasibangana neza, agafata imigisha yacu akagenda akayisibangana. Ariko ijambo ryavuze ngo uwo munsi nzegura ihema, yari ihema rya Dawidi, wari umugisha wa Dawidi. Satani araza arawubika, araza asenya ihema rye, asenya umugisha we, asenya iterambere rye. Ariko Imana yavuze ngo uwo munsi nzegura ihema. Ikintu cya mbere Imana ije gukora ukwezi kwa cumi, Imana ije kwegura ihema ryawe, Imana ije kwegura dosiye yawe. Bisobanurwa ngo Imana ikugarutseho, bisobanurwa ngo Imana irakwibutse, Imana ije kwegura ibyifuzo byawe wasengeye imyaka n'imyaka, Imana ije kuyegura mu izina ryanjye Yesu Kristo w'i Nazareti. Icya kabiri Imana ije gukora, Imana ije gufungura ibyo Satani yafunze. Hari ibintu byinshi Satani agenda afunga ku buzima bwacu. Mu by'ukuri ugasanga urashaka gutera imbere, urashaka kwakira, urashaka ko hari ikintu wakwigeza, ugasanga buri nzira yose ugiye kunyuramo Satani cyangwa se abadayimoni, abazimu, abarozi cyangwa se imbaraga ziturwanya, ugasanga zigenda zifunga imigisha yacu. Ariko Imana yavuze ngo kwezi kwa cumi Imana ije gufungura ibyawe Satani yafunze. Hari ibyawe Satani yafunze biratandukanye cyane, harimo kurama, harimo gukira indwara, harimo kubona akazi. Haleluya, Imana ihimbazwe cyane, Imana ishirwe hejuru. Harimo kubyara, harimo gukomeza amashuri n'akazi. Haleluya, Imana ihimbazwe cyane, Imana ishirwe hejuru. Harimo kubyara, harimo gukomeza amashuri, harimo kubona visa, n'ibintu bitandukanye cyane. Ariko ijambo ryavuze ngo ikintu cya kabiri, Imana ije gufungura ibyo Satani yafunze mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Icya gatatu Imana ije gukora, Imana ije kwica ibyuho cyangwa se kwica inzira Satani yanyuraga amakurwanya. Ijambo ryavuze ngo kandi ngo nzica n'ibyuho. Satani aba afite inzira agenda anyuramo ziturwanya, zitubuza umugisha, zitubuza kwakira. Ariko Imana ishimwe ko igihe tubereye maso ijya ibasha kuzi kwica ibyuho. Ibyuho ni ibihe? Ni hahandi umuntu aba agiye kwakira Satani akakuriganya ntiwakire. Ni hamwe umuntu aba azi ko agiye kubona umugisha cyangwa gutera imbere Satani akaza akayiboroka. Ni hamwe umuntu aba azi neza ko hari umuntu wamwemereye ikintu azamukorera, ariko Satani akaza agafu
afunga sanzira ariko Imana iravuze ngo Imana ije kwica ibyuho inzira z'abadayimoni Imana irazifunze inzira z'abarozi Imana irazifunze inzira z'abakurwanyaga z'abakuriganyaga izo nzira Imana irazifunze ngo ijambo ryavuze ngo kandi nzaza haleluya nzaza nice ibyuho humuri umunsi wa none hari ibyari biguhagurukiye Imana ije kubyicaza hari byakurwanyaga humuri Imana ije kwica ibyuho ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti hanyuma icyaka n'Imana ije gukora Imana ije gusana ibyawe byasenyutse hari ibyawe byasenyutse hari ibyawe byasenyutse hari ibyo Satani yagutwaye wende urugero hari inzu yawe yasenyutse hari umuntu uva kugira ngo nawe uze mfite inzu ariko yarasenyutse hari imodoka horanye ntaguciye ifite byarasenyutse hari akazi wirukanwemo byarasenyutse hari urugo warufite rwarasenyutse icyaka n'Imana ije gusana ibyo byasenyutse no kuba uri mu rugo ariko na mahoro Satani yararushenye Imana ihimbazwe cyane ariko uwiteka aje gusana ibyo byasenyutse wavuze ngo nabisane mu izina rya Yesu ukwezi uwiteka aje gusana byawe byasenyutse nabisana urabona akazi nabisana ucuruza utera imbere nabisana uragira favor uremerwa nabisana urusura umwuka wera nabisana urakomera haleluya Imana yamaze gusana ibyasenyutse ubana n'abanzi kandi nibagira icyo wagutwara Imana yamaze gusana ibyo byasenyutse abatakwemeraga barakwemera kwese Imana ije gusana ibyo byasenyutse bisobanurwa ngo ugaruriwe haleluya haleluya ugaruriwe ibyo Satani yagiye gutwara mu izina rya Yesu kuno kwezi kw'amashimwe n'ukwezi kumugisha kubw'imbaraga zima hanyuma icya gatanu Imana ije kubaka izina rya rigiye kumera nk'uko ryari rihoze cyangwa se niba ritaranakomera rigiye gukomera Imana ihimbazwe cyane buriya Imana ijya yubaka amazina agakomera nta muntu wari uze Esteri ariko Imana imaze kubaka izina rye nani uyu munsi rero turacyavuga Esteri yabaye umwamikazi nta muntu wari uzi Mordekayi muzamusa yamirwa nani ariko iyi Imana ije kubaka izina Mordekayi yarazwe nta utamuzi yabaye umwami kubw'imbaraga z'Imana nta muntu wari uzi Dawidi yari yaranzwe n'ababyeyi miryango bari baramwanze nta muntu wari umuzi ariko Imana kuko irinda ijambo rya Dawidi yaravuze muri Zaburi ya 25:3 yaravuze ngo siko bizaba kuba mutegereje ngo keretse abazava mu isezerano na mama turashima Imana iyo wagumye imbere y'Imana iyo waseze ukizera Imana Imana igibasha kuza igahindura amateka cya gatanu Imana ije gukora Imana ije kubaka izina ryawe izina ryo rigiye gukomera rigiye gutera imbere nta muntu wari uzi Dawidi ngo ariko amaze kwica Goliyati yatangiye kuvugwa yatangiye kuririmbwa kugera umunsi wa none abana bacu tubatubita amazina ba Dawidi kubera iki babaye intwari barakomeye amazina yabo afite igitinyiro nawe uyu munsi wa none izina ryawe kwezi kwa cumi Imana ije kubaka izina ryawe ugiye gukomera aho uvuka ugiye gukomera mu bavindi imwe ugiye gukomera mu muryango wawe ugiye gukomera aho ukorera Imana yasamuye izina ryawe ntawe utakumenya aho unyuze hose baravuga ngo ni kahanaka ni wa wundi ni wa mwana wo kwa kanaka kubera iki ariko ubu nta muntu ukuze ariko kwezi kwa cumi na kwezi kwa cumi haleluya Imana yo mu ijuru yubaka izina ryawe ijambo ryavuze ngo zubaka izina ryawe kandi rizaba rikomeye kandi rizatembe niko ijambo ryavuze muri Amosi bice icyana umurongo wa cumi na rimwe havuze ngo uwo munsi nzegura ihema rya Dawidi ni ukuri umunsi wa none Imana yegura ihema ryawe Imana yubure dosiye yawe Imana ikwibuke mu bantu Imana yapanze gutabara nawe igushiremo igutabare mu bantu Imana yapanze kugira neza ukwezi nize kuguhitaho mu izina rya Yesu Kristo wavuze ngo ndabyakire kubw'imbaraga z'Imana ngo kandi ndyaguye ngo nice n'ibyuho ryabyo uyu munsi Imana y'ikibyuho byose ibyo ari byo byose abazimu n'utuzimu n'abadayimoni n'abazimu kazi aho banyuraga hose ibyo byuho izo nzira Imana izifunge katika jina la Yesu Kristo ukwezi Imana igushumbushe ukwezi Imana ikwiyereke kandi Imana ihindura amateka hari ibyo Imana yakuvuzeho byinshi ariko turasaba Imana yo mu ijuru Imana ijya yumva gusenga yumva isengesho ngusengeye ku kwezi kwa cumi Imana ihindura amateka Imana ihindura ubuzima Imana ikurwanire mu izina rya Yesu Kristo wakire ubuhanuzi bwawe kandi wakire kugirwa neza n'Uwiteka iri jambo ryizere Petro igeze kuvuga ngo nyamara yo dufite ijambo ryahanuwe wizere ubuhanuzi bw'Imana wa mugabo nkurikiranye burahindura amateka wizere iri jambo ry'Imana mu mumunkurikiranye buraza guhindura amateka wa mukobwa musorewe wizere iri jambo ry'Imana riraza kugira ikintu rirema ku buzima bwawe n'ukuri uko ari gusanga siko ribuze kugusiga ni ijambo ry'Imana rirarema ku bw'imbaraga z'Imana wakire guhindurwa amateka wakire kwikwa n'Imana ijambo ryavuze uyu ngo uwo munsi zegura ihema rya Dawidi nawe wari uzi Dawidi ariko Imana imaze kwegura ihema yagize feva yagize igitinyiro
batangiye kumuramya batangiye kumuhimbaza ishiti zaramusanze imana amaze kwegura imarya haleluya ibidashoboka bigira iki birashoboka mu izina rya Yesu mwifurije ukwese kwa 10 imana ikwiyereke imana indura amateka imana igutabare kana amasezerano imana nakuvuze watabuze mu narimo n'ukuri imana yo mwijuru iyasoze kubwa imbaraga z'imana mu izina rya Yesu reka dusengeye muri iri jambo twasomye no mu buhanuzi ubwize kana nagenda bwizeye niteguye gusinja no kwakira niteguye kubona imana haleluya erega na nyuma ya zera imana irakora imana ihimbazwe cyane ubundi imana irangwa na surprise imana irangwa n'ibitangaza ushobora kuba atese ko na sense imyaka n'imyaka no birashobora kukweza imana yagutungura uvuge ngo mana kukweza unungure ubwire imana ngo mana kukweza unyiyere kukweza unabare abantu washize kuri dose nanyu ushiremo mu bantu wagambire kwibuka ushiremo mu bantu wagambire kugira neza nanyu ushiremo mu bashume rushaka guhakaza ushiremo mu bugamba gukora ubukwe nanyu ushiremo mu bugomba gukiza nanyu ushiremo bwira imana igushiremo rega gusenga n'ukwizera gusenga n'ukurema mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti zamura ikiganza cyangwa se wizere mutima wawe dusenge kandi wizere uraza kubona imbaraga z'Imana mana Isaka mana Aburahamu mana Yakobo twizeye ijambo ryawe wavuze ngo nguzegure hema rya Dawidi kandi ukuri kw'Imana wararyeguye turacyavuga Dawidi turacyavuga imbaraga ze turacyavuga gukomera kwe niko senzu y'umuntu umurikiranye ahwari eguri hema rye ubura dosiye umva gusenga kwe umva ubusabe bwe ibyifuzo yasenze imyaka yose ishize segura umusubize kubw'imbaraga z'Imana uku kwezi kubukwezi kumugisha kubukwezi kumunezero abona agacu abona ineza yawe abone gukomera kwawe mu izina rya Yesu Kristo ma abone kuri Imana ifite imbaraga abone kuri Imana itabeshya abone kurasi abone kuri Imana ivuga bikaba nasenze ngo uwari wese mwa uzumvira ijambo n'ubuhanuzi uzahindura amateka kubw'imbaraga zawe twize ko mwa mubikoze icyoro cyo muri byose mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen wakira ubwo buhanuzi kandi ubwizere Imana ikugire neza Imana ihindura amateka yawe mwari kwe na Prophet Robert bakunda cyane so nuze kugera udasharinze numara kumva ubutumwa bwiza ubuhanuzi bwawe wakira ibyawe hanyuma uhereze na bene data nabo bakira ubuhanuzi bwabo kubw'ineza y'Imana mukomeze kujyoherwa n'ukwezi kwa 10 Imana igusoreza amasezerano icyo nshorojeho ni kimwe uko Imana yubu ihema rya dode ryaguye nawe uyu munsi wa none uku kwezi Imana yubure yegure ihema ryawe ryaguye mu izina rya Yesu mugire ibihe byiza turabakunda cyane bye bye